Rambo 3. Kabiri ntimwayirebye, ntimwayirebye. Iyi ni gatatu. United States of America, Thailand. Tangira kuri ambasade y'Abanyamerika ba muri Thailand. Richard Crenna ni umusaza wari koroneri, n'ubu yagarutse ari koroneri. Kuri inshuro ari muri Thailand, ari kuri ambasade. Nyuma y'intambara ndende Vietnam yarwanye n'Abanyamerika, iby'intambara byavuyeho, ibihugu bitangira kubana. Hano ni muri Thailand. Mwibuka muri Thailand mu gice cya kabiri hari umusore wari muri Thailand avuga ukuntu akunda igihugu cye, ashaka igihugu kibakunda, yanze gutaha muri Amerika, yigumira muri Thailand. Ni naho dutangiriye. Uwo nta wundi ni Sylvester Stallone, Rambo. Tuvuye muri ambasade y'Abanyamerika, wa musaza koroneri amaze kuhagera. Ubundi wigeze kuba umusirikare ngo ntakivamo, yibereye mu Thailand neza karabaye. Dore uwo barimo gushakisha niwe yibera muri Thailand, yanze gusubira iwabo. Umusore kumva akazi asigaye akora ni akazi k'imbaraga, ntabwo yagiye mu biro ngo ashake akandi kazi. Filimi itangirira akazi k'imbaraga, akomeza agaragaza ko ari umusirikare. Kuri iyi nshuro arwanira amafaranga, ararwana kugira ngo abone imibereho, bakamushetera udufaranga. Ngwino se, ngwino nkwereke sha, ngwino nkwereke. Dore uwo twashakaga sha, arimo arakubitwa n'umusivile sha. Ava ku bantu Tony Munafo akarimo cyane, yarayoboye, associate producer yungirije nyiri gushyiramo amafaranga. Joy Todd yabaye caster, yahisemo abakinnyi, arabanononsora, caster banononseye filime uko yagiye itambuka, bayikemura neza mo utubazo twari turimo. Akiri zawe sha, akiri zawe mwana we, akiri zawe ni inute mvuga. Dore utabitabe mu kanwa rw'umuhinote arahamagara John, niba yari yamwumvishe yindiye nkaho nta kintu yumva. Billy Kenny yurira ubwato yiciraho John Rambo. Kumba aho yararaga muze yasaga nawe yahavumbuye, baje bamuperereza bamenya n'ahantu arara, baramukurikirana. Iyo avuye mu kiraka cyo kurwana hakurya ntabwo agarukira aho, yabaye munyakazi, asigaye ari umupenteri, nako hasigaye ari umumenezere. Menuzeri n'aba baje wasanga bamuzaniye ikindi kijobu, bamwohereza mu bijobu bibi shaho. Byiza ko kubona nanjye nishimiye kubona. Niwe musaza azi wenyine anakunda ku bantu bisi. Ejo narakubonye urimo kurwana muri Bangkok. Uyu nguyu niwe ushinzwe iby'umutekano kuri ambasade yacu nawe, yitwa John Rambo. Ashaka kugira ngo urebe aya mafoto. Uzi bingana iki kuri Afghanistan? Afghanistan ni benshi batayizi ko inabaho. Harimo abaturage barenze miliyoni 2 barimo baricwa n'Abarusiya babinjiriye. N'abaturage bakoresha intwaro za kirimbuzi kugira ngo barimbure abaturage. Ndabizi neza ko uzi iby'intambara. Fighting. Abanyafghanistan bihagazeho, usibye ko ahantu hamwe urenze mayiro nka 50 uvuye ku mupaka, aho iyo niho twafotoye ayo mafoto, abaturage babo barashize. None turashaka ko ukora iperereza kuri icyo kibazo. Byese ndakora irihe perereza? Kuki ari jye muhitamo? Ariko bansabye ko najyayo, urabizi ko jye ntajyayo. Ndagira ngo tujyane John, nijye bohereje. Uravuga ibiki? Intambara yanjye yararangiye. Muze ngo ajye mu iperereza, aje kwisabira John ngo bajyane, niwe muntu yizera kuri iyi si ya Mungu. Ko kimakanira ntibazanyica. John yabitekerejeho, yaje ku ruhande niba hari ikintu kimubabaza. Inshuti zo zose yigeze agira mu buzima bari abasirikare, bose barapfuye, uwasigaye n'uriya musaza wamuyoboraga, koroneri. John arimo kubyibazaho, koroneri yaragarutse aramureba. Ngwino tujyane John, ngiye mu iperereza gusa tube turi kumwe. Umusaza yari afite ubwoba, atajyanye na John ntabwo bicamo. Wihangana, ariko kuri jyewe rimwe na rimwe numva ko ibintu byanze bikunze bigomba kugira iherezo, ntabwo nyiri umusirikare. Koroneri nawe yarabyumvishe, ati ndakumva, reka nkomeze mu ntambara jyenyine. Koroneri ngo agiye mu iperereza, agiye guperereza ukuntu Abarusiya barimo kwica abaturage bo muri Afghanistan. Rambo yaricaye, inshuti ze zose zaguye muri Vietnam. Igice cya mbere cya First Blood, mwibuke neza bakirebyeho, Rambo gitangira agarutse muri Amerika. Iyi ni inshuti imwe yari yarasigaye, asanga nayo yishwe na kansa, ku buryo yasanze ku isi ari we wenyine, nta muryango agira. Inshuti imwe yasigaranye nayo ni uyu mukoroneri, nawe yaramuyoboraga muri Vietnam, niwe musirikare babanye yasanze ari muzima. Rambo agaruka, wa mugabo wo muri ambasade ushinzwe umutekano wa ambasade, hari ibyazambye. Ibiki? Abarusiya bafashe ikipe igigera ku mupaka. Truman, wa mukoroneri n'ikipe yari arimo, babajyanye aho Abarusiya bayokontororera. Ngo iki? Ntacyo twe dufite twabikoraho, nagira ngo ubimenye gusa, nta kindi nenda kukubwira. Inshuti ye yanyu wanyinjiza muri Afghanistan aho bamufatiye. Uri sérieux? Ndi sérieux, I'm serious. Hey! Urinjira, ndemera ngufashe winjire, ariko ntabwo ari leta itwohereza. Undi ati nta kibazo, genge yo gusa umfashe ninjire. Nibaramuka bagufasha Abarusiya, tuzahakana ko leta yacu wagiye itabizi ko tutanaku. Njyewe ibyo ngibyo nsanzwe ndabimenyereye, I'm used to it. Ibuka mu gice cya mbere baramutereranye ku buryo yarwanye n'abenegihugu Abanyamerika. Mu gice cya kabiri indege zagiye kumufata, bamutererana kabiri kose. Uyu yaramubwiye ngo ni Abarusiya nibagufata tugiye kugufasha winjireyo, ariko tuzakwihakana ko tutanakuzi. Undi ati ibyo ngibyo ndabimenyereye. Ho! Nuko bakora iyo aba ari special mission. Buriya rero abantu bamenyereye ibiraka, usanga ikiraka iyo kibuze umuntu ababaye. Peshawar, Pakistan, near the Afghan border. Tugaruka ahantu hitwa Peshawar. Hafi y'umupaka wa Afghanistan. Hano ni muri wa Afghanistan, hano ni muri Pakistan. Ni ibihugu bibiri byegeranye. Peshawar. Ah, ya Allahu al-kafiruna shaitan, nuko mu Cyarabu babivuga. Ibiraka biragu ya Allahu, uyu mukafiri arajya he? Abasilamu bari hano. Ya Allah, uri hano wenyine wa musaza we. Uri umurasha, nimbwira iby'amakuru y'intwaro zo mu bwoko bwa Stinger missiles zirasa indege mwenda kuzana inaha. Nyuma na nyuma, icyo buri wese ashaka arakibona, arigenda abibona. Amakuru niyo ngushakamo, nawe icyo ushaka urakibona, ni amahoro. Niba warize amateka, urabizi neza ko Abanyaafghanistan bagira amateka ngo yuko nta muntu n'umwe bemerera, ntabwo nubwo ari uko ngo barwana intambara. Urashaka kunsuzuma, mwereke uko Abarusiya dukora gikoko. Gisimba araza. Ayiwe, muzehe baramuniga, twasize bamuniga. Tuvuye tugaruka muri dore imisozi ya Afghanistan. Umusaza aramubwiye, niba warize amateka, amateka asobanura abantu uko bakora n'icyo ari bo. Abanyafghanistan ngo mu mateka yabo ntabwo bajya bapfukamira umuntu uwo ari we wese. Uraza ukabarwangiye gito, ukagira ngo urabatsinze, ubundi bakagutegurira intambara izamara igihe kirekire. Ibyo uzabibaze Barack Obama. Kugeza uyu munsi filimi iraha, nta muntu n'umwe bajya bapfukamira. Uyu munsi ukeka ko batsinze, ariko iyo bakugaruriye intambara urayumva. Ariko si kurwana n'abantu bashaka gupfa, wowe urimo kurwana urwanya ngo batsinde gusa, akaza yitezeho urusasu, akumbuye gupfa, wowe ukamupima ugira ngo umupimire kure. Tekereza iyo ntambara. Ariko abaturage b'inangaha ngo ntabwo bigeze barwana intambara ngo batsindwe. Ndetse abanzi ba kera bajyaga baza bakabanza gusenga mu ntambara bajyaga kujyamo n'abaturage. Ushaka kumva urisengesha abanzi ba kera basengaga baza muri Afghanistan? Baravugaga ngo "Imana idutabare ubumara bwa kobura." Ubwo baje kurwana n'abantu bakabita za kobura. Filimi iraha. Hanyuma kandi idutabare no kwihorera kw'Abanyafghanistan. Urumva iryo sengesho abateraga Afghanistan kuva kera ngo niko basengaga. Hayiwe data we, uzi icyo bisobanura? Uzi icyo iryo sengesho icyo risobanura? Musa naho mutajya mwemera umwanda uwo ari we wese ubateye, namwe muramusubiza. Sha uvuze ingingo sha, nuko duteye. Bari bumva Al Qaida, bari bumva Shababa, bose baturuka iwacu, bararwana hadi mpaka bapfuye. Gusa umugambi bw'ishengesho ngo abantu bazaga gutera Afghanistan imbere baravuga ngo "Imana ibatabare ubumara nk'ubwa cobra, amenyo nk'aya tiger", hanyuma kandi ngo ibatabare ibakiza no kwihorera kw'Abanyafghanistan. Ikiraka sha ni ikintu kibi. Iyo umuntu yamenyereye ibiraka akumbura ibyo biraka. Remba arasa n'ukumbuye ikiraka, agiye gukomanga igikopo sha. Ibiraka biragu ya Allahu, uyu mukafiri arajya he? Abasilamu bari hano. Ya Allah, babonaga umukafiri yabinjiriye. Ndakubwiye, filimi iraha. Ah, ya Allahu al-kafiruna shaitan, nuko mu Cyarabu babivuga ngo "Imana itabare, dore tubonye umukafiri akora na shayitani." Ngo iki? Urajyana bane baze batwihorereho hano abantu bashira, turategereza ubundi butabazi. Ndajyayo jyenyine, urapfa none uri wenyine. Arihagurukira arabihore, nimpfa mpfe, then I will die. Yego natwe ufite umutima nk'uwa Bin Laden, urumva ufite umutima w'ikihebe kabisa. Iyo utari umusilamu ushaka ugakomeza n'umusilamu wanutse, arakubwira ngo amukafiriwe banuka kare. Abasilamu banutse rwose, ukamubaza ese ko wanutse, nupfa bizagenda bite? Ageze hano, uyu musagani yatangiye kumwereka imikino ngo imaze imyaka igera ku 3000 bayikina muri Afghanistan, umukino w'ifarasi. Genda ukine, nta kibazo, genda niba ushaka kugerageza, ariko niwikubita hasi ukavunika umuhumetso si inshingano zanjye. Twebwe nuturebe gutya ko tutarimo gutera n'ubundi, ubu twibara nk'imirambo, ku buryo umuntu iyo agiye kurwana abizi ko yapfuye. Ubu basengeye imirambo yacu, aho wapfira hose umurambo barawusengeye. Filimi iraha. Kugusengera ukiri muzima ngo "Imana iguhe iruhuko ridashira", kandi ubu ukiri muzima ntabwo wakadushidikanyijeho cyangwa se ngo tugaye utarumva ingingo yacu. Abaturage b'inaha twese turi abanyembaraga, nuturebe gutya tumeze nk'intare mu gukora ibi ndati, kuko namwe murimo kubinkorera. Musa Gani yemeye kumwereka inzira imujyana aho Abarusiya bari. Akana karamusabye ngo bajyane ku ntambara, aragahakaniye, ntabwo ajyana n'abana. Rimbo. Hano hari akagozi, yitonze acamo utugozi duto tudapfa kugaragara. Akiraho wacyana, urakora cyane nabakurikiye. Subirayo, ceceka ahubwo, ceceka batatwumva. Rwana rwabakurikiye, yarubwiye gusubirayo, ruramwiyama ngo "Shh, ceceka ahubwo." Ndani abakomando babiri n'igice. Ngurwo sha, rufite ibibunda bya kera sha byitwa rubaho. Hano ndahazi, ni jyewe ukeneye ahubwo, we ntabwo ngukeneye. Ngwino nkwereka ahubwo inzira. Birira urwana rufite urutwe runini sha, ngo ni jyewe uzi nangaha, ngwino nkuyobore. Ubonye undi Munyamerika ukuntu bamujyanye, hagenda nk'impusi igiye kubagwa, nako intuze ihene. Komando. Dore umusozi yurira, warangiza wazakubitana nawe yiturije ari muri karitsiye ngo ndakuzi wangu, ndakuzi, ndakwibuka. Umwibuka iki? Umusozi wawurira nyakupfa we kasi cyagariwe. I'm sorry, nta muntu unutse mbarasa ibyubahiro, please. Komando sirikare, eh? Bake nibo bari basigaye kuri camp. Sasa dore ukuntu ibintu bigenda nabi, bagiye kumuhiga nawe yagarutse aho bavuye. Umusaza aramubwiye, niba warize amateka, amateka asobanura abantu uko bakora n'icyo ari bo. Abanyaafganisitani ngo mu mateka yabo ntabwo bajya bapfukamira umuntu uwo ari we wese. Uraza ukabarwangiye igiti ukagira ngo urabatsinze, ubundi bakagutegurira intambara izamara igihe kirekire. Ibyo uzabibaze Barack Obama kugeza uyu munsi. Filime iraha, nta muntu n'umwe bajya bapfukamira. Uyu munsi ukeka ko batsinze, ariko iyo bakugaruriye intambara urayumva. Ariko uzi kurwana n'abantu bashaka gupfa, wowe urimo kurwana urwanya ngo batsinde gusa, akaza yitezeho urusasu akumbuye gupfa, wowe ukamupima ugira ngo umupimire kure. Tekereza iyo ntambara. Ariko abaturage b'intangaha ngo ntabwo bigeze barwana intambara ngo batsindwe, ndetse abanzi ba kera bajyaga baza bakabanza gusenga mu ntambara bajyaga kujyamo n'abaturage. Ushaka kumva urisengesha abanzi ba kera basengaga baza muri Afghanistan? Baravugaga ngo Imana idutabare ubumara bwa kobura. Ubwo baje kurwana n'abantu bakabita za kobura. Filime iraha. Hanyuma kandi idutabare no kwihorera kw'Abanyafghanistan. Urumva iryo sengesho abateraga Afghanistan kuva kera ngo niko basengaga. Hayiwe data we, uzi icyo bisobanura? Uzi icyo iryo sengesho icyo risobanura? Musa naho mutajya mwemera umwanda uwo ari we wese ubateye, namwe muramusubiza. Sha uvuze ingingo sha, nuko duteye. Wari wumva uri Kaida, wari wumva uri Shababa, bose baturuka iwacu, bararwana hadi mpaka bapfuye. Gusa umugambi bw'ishengesho ngo abantu bazaga gutera Afghanistan imbere baravuga ngo Imana ibatabare ubumara nk'ubwa cobra, amenyo nk'aya tiger, hanyuma kandi ngo ibatabare ibakiza no kwihorera kw'Abanyafghanistan. Iyo utari umusilamu jawe ugakomeza n'umusilamu wanutse, arakubwira ngo amukafiriwe banuka kare. Abasilamu banutse rwose, ukamubaza ese ko wanutse nupfa bizagenda bite? Arababaye, arababaye. Hey, mwazahura atuye muri karitsiye ari umumenuzere, ariko abademobo babaye iki no kubaza muzi aho yavuye. Hey, komando, hakurya niho hari umupaka. John, turakize hafi cyane. Bakivuga ko bagiye kugerayo, il y a quelque chose, barumva ikintu mu rusi yaragiye, none hararungika. Utu tufite twamara iki kuri biriya bikoko? Remba ari mu bikira n'indege, umwe yaje n'undi yaje, urusasu ruvamo ruragwa, ibinikira ibitwaro biragongana, indege na cyaburende. Remba apfuye, no regrets, no loss. Apfuye nta kwicuza, ngo nta n'ibihombo biba birimo, yarihebye kera. Kumbe Rembo ko rwa burindi rwakagonze, burindi ni icyuma giteye ubwoba, yagonganye n'ikidege kirashwanyuka, tank uko yakagonze. Rembo aracyarimo nubwo yakomeretse, ariko aracyari muzima. Katurori, inyeshyamba nazo zifatiye ahantu Abarusiya bari barabambuye, bari barabateye iwabo. Rembo niba baca muri Peshawar berekera muri Pakistan bashaka uburyo basubira muri Amerika, niba Rembo yisubira muri Thailand akajya guturayo. Rembo sezo ya kana n'inyeshyamba barerekera baciye muri Pakistan, bazashobora kugera mu Buhinde. Bavuye mu Buhinde, ndashaka kubabwira ukuntu ibihugu bigenda bigira, niba mu Buhinde bazajya, sinzi ahandi bazajya. Si cyagariwe, naje kuri filime, naje kubigisha ikarita y'isi. Si bagiye baganira mugenzi, agafilime nako nuko kagenze, yitwaga Rembo 3. Bagiye baganira mugenzi, ayitoye abaturage ba Afghanistan bemeye kujya muri iyi filime, uko kagenze kitwaga Rembo 3. Mwakoze kuza, murabeho, ndabakunda cyane, impamvu bakunda murayizi.